urambure urambure ukuboko hejuru y'inyanja uyigabanye. Abisiraheli bace mu nyanja hagati no ku butaka, nanjye ndanangira imitima y'Abanyegiputa bajyemo babakurikire, mbone kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze zose no ku magare ye no ku bahetswe n'amafarashi be. Abanyegiputa bamenye yuko ndi Uwiteka, nimara kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku magare ye no ku bahetswe n'amafarashi be. 19 Marayika w'Imana yajyaga imbere y'ingabo z'Abisiraheli arahava ajya inyuma yabo, yaningiyigicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo, ijya hagati y'ingabo z'Abanyegiputa n'iz'Abisiraheli. Bariya ibabera igicu n'umwijima, abandi babera umucyo umurika nijoro ubamurikira nijoro, ntibegerana iryo joro ryose. 24 ntibegerana ijoro ryose. 24 mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitabururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo y'Abanyegiputa bacikamo igikuba, akura insinga ku magare yabo bituma akururika aruhije cyane. Abanyegiputa baravuganya bati duhunge Abisirayeli kuko Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa. Amen. Haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana yanditse muri kino gitabo cyo kumva izi ni nkuru z'Abisiraheli. Iyo uhereye mu itangiriro ugakomeza kuva mu Balewi ukagera mu gutegeka kwa kabiri, usangamo zino nkuru z'Abisiraheli, uburyo babonye umucunguzi, uburyo bavuye muri Egiputa.
Aleluya. Amén. Ahari, ¡un momento más!
Tugiye guhamagara Yesu
Yeah.